Hello guys, nizere ko mumeze neza. Ubu noneho tugiye kugezaho uburyo wabona password ya wifi iyo ariyo yose bitakugoye. Hari igihe ugera ahantu ugasanga abantu bari gukoresha wifi batazi ama password, cyangwa se wowe ukagera ahantu ukabona hari wifi ariko ukaba ukeneye kumenya password yayo. Nizo tugiye kukwereka, wowe icyo usabwa kora subscribe kandi no kunzogera kugira ngo ujye ubasha kubona update zose ziri kuri iyi channel. Okay, we icyo ukora niba ugeze ahantu bari gukoresha wifi, noneho ugasaba umuntu kukubwira password akubwira yuko ntayazi, ikintu ukora uzamutira telefone yiwe ari gukoresha wifi mu gihe we ari connected. Noneho mu gihe yamaze kuba connected uzafungura ya wifi arimo akoresha. Okay, noneho numara gufungura ya wifi arimo akoresha uzahita uza hano kuri wifi igihe iri connected, ya yindi iri connected nyine aba ariyo ufungura, cyangwa se ashobora kuba ari kuyikoresha afitemo n'izindi zigiye zitandukanye, kuko wifi twakoresheje urabona hano handitse saved network, haba harimo ama network twagiye dukoresha. Noneho numara kuyifungura uzaza uyikandeho mu gihe iri connected cyangwa se itari connected ariko ibirimo, uzaza uyikandeho gutya, uhita uza urebe hano handitse share. Uri kubona twebwe iyi ngiyi iri disconnected kuko ntabwo turi online, niyo mpamvu iri disconnected, ariko mu gihe iri connected naho biza bimeze uku nguku. Noneho uzaza ukande hano hari share, bazagusaba gushyiramo password ukoresha. Okay, muri telefone yawe bisanzwe. Okay, noneho urabona baguhaye agasikini kameze gutya ngo share wifi, scan this QR code with another device to join Waba Media TV. Ubwo iyi code ni irimo password ya wifi ifite iri zina Waba Media TV, nimwo harimo password. Icyo uzakora uzakora screenshot gutya. Okay, noneho iyi code uyifate. Noneho nyuma y'aho ikintu uzakora uzajya hehe, uzajya muri Play Store udownloadingemo iyi application yitwa QR. Numara kuyidownloadinga uzayinstalla nyine muri telefone yawe uyifungure, uko niyo izaba igufashamo. Uzagenda uhita uyifungura uku nguku. Okay, urabona hano batuzaniye gusikana, ariko twe dushaka gusikana iki? Ifoto twakoreye iki? Screenshot. Unashaka gusikana ako kanya nyine uhita usikana kugira ngo bigende neza, ariko twe dushaka gushiramo ifoto. Uraza hano hari uturongo dutatu, urabona hano bari kuvuga scan image, uhita ujya muri gallery yawe. Okay, utegereze gatoya ubone ukabona dore ngiyi ya foto hano twagize dute, twakore screenshot. Tugiye gusikana turebe password yayo, ndetse kugira tubashe guhita twikonekita kuri wifi. Urabona ni iyi ngiyi, urabona ko bayisikanye bagahita bagira ute, bagahita batubwira n'amazina yayo. Okay, network ni iyi ngiyi, password uri kubona naho bagize ute, bayitweretse. Ni iyi ngiyi niyo password y'iriya wifi yitwa Waba Media TV, kuko niyo network name Waba Media TV. Password mpro official niyo wifi niyo password y'iyi wifi. So guys, nimba hari icyo iyi video igufashije, kanda like, kandi na subscribe nimba utari wayikora, ndetse na sharing kugira ngo bigire ute, bigere ku bandi. So guys, turabakunda, reka tubane muri video iza gukurikira.
ICT Rwanda, isoko y'ubumenyi bugezweho mu ikoranabuhanga.